Yes, what's popping my people, nizeriko meze neza cyane aho muri yagiye atandukanye mbayikaze none hano kuri The Focus aho bibera musije kwasona gafilme kasatse muri 2019 kitwa Miracle in the Cell number 7 filme yakitangira tuntu uko gahitwa Over bagaze imbere ya Miri ari yambaye nikanzu y'abageni ariko umukobwa uri kwitera makeup yitaganya arahagaze kugira ngo yumve amakuru yari guca kuri televiziyo ibiri ruhande rwe ndetse ahanga mu makuru bari gutangaza yuko ngo igihano cy'urupfu cyamaze gukurwa mu itegeko nshinga rya Turikiya ndetse ahanga makuru bakomeza bongeraho yuko ngo igihe kijyano cyaherukiraga gutangwa byari mu 1984 akibyumva rero Over yafunguye TV ari imbere ye aho yasakuramo akabox k'icyuma kisigara atangira kwitegeza byatari ndetse ahanga amashuro ahita akomeza mu mwaka w'1983 aho uyu mukobwa Over yarakiri muto cyane ndetse yaramaze gushimirwa cyane n'umwarimu we kubwo kwitwara neza nyuma yo kuva ku ishuri rero ka Over karasotse kugira ngo gahobere papa wari waje ukariba memo ubusanzwe n'umurwayi wa autistic kubera ko uyu mugabo mebo yitwaraga nk'umwana muto kandi ari umusaza ndetse kubera ibi ngibi abana babigana n'agakobwa ke baramuseka bya atari ariko bakaza guhagarikwa na wa mwarimu wabo memo bari mu nzira batariro Over yabonye akamarete keza k'umutuku kagari mu iduka riraho ngaho ku ruhande arangije asaba papa we yuko aho kamarete akamugurira gusa memo yisatse yasanze nta gafaranga bayifitiye bashobora kubasha kugura ino marete ariko n'ubundi asezeranya agakobwa ke yuko azakagura ino marete mu gihe kidatinze cyane nyuma y'ibi byose rero igihe memo yari igiye kuragira amatungo yo mu rugo iwabo kava katangiye kubaza nyirakuru nene impamvu papa wako ngo ari umutandukanye n'abandi bantu bose hanyuma nene agasubiza yuko ngo memo ubwonko bwe babwimere nk'ubw'umwana bafashe neza bakabushyira mu muntu mukuru ariko nyirakuru wasaba kava kuzajya kirinda ndetse kanabuza abantu bari bo bose bazajya bashaka guseka papa wako nyuma ku gitondo gikurikiyeho rero nene na memo bategura aka basket karimo za pomme ziryoshye bya atari aho bashaka kujya kuzigurisha ahantu hababereye akarasisi hafi aho ngaho muri karitsiye ndetse mbere y'uko bagenda nene avugana na memo kubijyanye na cya gikapu cy'umutuku ka Over kashakaga hanyuma abwira memo yuko intego nyamukuru ari ugucuruza pomme nyinshi kugira ngo aze kubona amafaranga yo kugurira iyo marete agakobwa ke nyuma y'akanya gato rero memo na Over bageze handi neza akarasisi kagomba kukubira ariko muri icyo gihe kimwe generali w'ingabo nawe wari waje aho ngaho abari gusuzanya n'abandi basirikare bakuru aho ngaho ari nako ku rundi ruhande abandi basirikare tubabona bari gukora akarasisi ubona yuko ahantu berekeje aho umwe muri bo yunamye hasi yigeze nk'umuntu ugiye gufunga rase ariko abasirikare bose bamaze kugenda wa musirikare yahise atangira kwirukanka acika ku ruhande aba yibereye desert nyuma rero akarasisi tubona katangiye aho nawe uvuge yaje kubiyungaho nawe agatangira kuyikora ndetse ubwo na memo yatangiye kugurisha za pomme ze yari yaje kugurisha ndetse nyuma gato rwose aza kubona amafaranga ahagije no ashobora kumfasha kugurira ya bag agakobwa ke nyuma karasisi rero kamaze kurangira memo na Over bahise biruka nka bagana ku irya duka kugira ngo bajye kugura cya gikapu ariko bageze ku gamahirwe make yabasanga agakapu kamaze kugurwa n'ubundi ndetse kaba kamaze guhabwa agakobwa kagenewe kitwa Sage kubera ko rero kano ka bag kubwo ariko konyine kahe kasigaye memo yinginga wa mu generali w'abasirikare uba witwa Aiden kugira ngo avuga kapu umwana we abamaze kumugurira akamusubiza agahereza umukobwa we shaka cyakoze wabirwaye kuko wamugabo ariko ahubwo bikaza kurangira akubiswa urushyi igihe yagerageza gukora ku gakapu k'umwana generali atabishaka umashaka kuri icyo rero tubona wa mu generali Aiden n'ubundi arimo yishimira ikiruhuko we n'umuryango we n'inshuti hafi n'ubundi ikiyaga muri za karitsiye zimwe memo abasanzwe atuyemo ndetse memo nawe wari uri aho hafi arimo yishakira intama ze yararagiye kakana kasajya kambaye n'ubundi cya gikapu kimwe yagiye kubonabona akamugeza imbere aho kamusabye yuko kagaherekeza bagatangira gutemberana ku rutare rero aho ngaho hafi memo rero yuko yuko aba yimereye nk'umwana nawe yese akurikira koko ngo batangiye kurira amabuye hanyuma kakana ngo nisajya kaza kubasha kurira urutare runini rwari ruri aho ngaho kageze hejuru ariko memo wari ukari inyuma abonye yuko akana gashobora gutsikira kakaza kwikubita hasi yashatse kugahagarika ariko tayari akana n'ubundi birangira kanyereye aho kahanutse hejuru kandi gakubita umutwe kuri rwa rutare hanyuma kagahita kikubita hasi mu mazi akibona rero memo yahise asimbukira hasi mu iriba kugira ngo arebe ko yatabara kano kana kakiri kazima dusubiye handi rero kuri picnic mama wa Sage abona yuko agakobwa ke nta karaho ngaho hafi hanyuma agatangira kubaza abandi bana aho kaba kagiye
bose rero bahita bavuga yuko ngo wakabonye karimo gakina na wa mugabo memo. Aiden rero akibyumva yahise ava mu byararimo kugira ngo ajye gushaka umukobwa we. Ariko ubwo ku rundi ruhande memo nawe yaramaze gukura kakana kase jya mu mazi, ariko kubw'amahirwe make asanga kamaze gushira mu mwuka. Ndetse ni muri ako kanya Aiden n'abandi basirikare benshi n'imiryango bahise bagera aho ngaho. Nyuma y'ibingire memo byaje kurangira ajyanwe kuri sitasiyo ya polisi, aho yakubiswe mu buryo bukomeye cyane kugeza igihe yemereye icyaha cy'uko aba ari we wishe umwana kandi mu by'ukuri batari byo. Ndetse na nyuma Aiden mwenyewe general yagiye kureba memo bari bonyine, aho yamumariyeho umujinya wose yari afite amukubita nawe mu buryo bukomeye cyane. Nyuma hashize akanya rero Nene na Uva nabo bagira ahandi hanze ya sitasiyo ya polisi, nyuma y'uko bamenyeshejwe yuko ngo memo aba yatawe muri yombi azira ngo kwica akana gato akagakobwa. Mu gihe cyo rero yageze aha ngaha atangira kubwira abapolisi bose, ariko kugerageza kubumvisha yuko memo mu by'ukuri adafite ubushobozi ndetse atari nawe wishe uwo mwana, ariko abapolisi bose n'ubundi nta n'umwe uri kumwumva. Baba bakaba ibintu byo gushyigikira abantu b'iwanyu. Babuze kubura andi mahitamo yo Nene na Uva bategereje aho ngaho hanze ijoro ryose, cyane ko bafite icyizere yuko byanze bikunze abapolisi bibuze kurangira bafunguye memo kwa kundi ugiye uzinguraza gutaha. Igitondo gikurikira rero Kaova kagejeje kwinjira kuri sitasiyo ya polisi kirukanka, ariko birangira abapolisi bagafashe barakabuza. Ndetse ni no muri ako kanya kamwe memo yari gushyirwa mu modoka ya polisi kugira ngo atwarwe ahandi hantu. Gusa atangiye guhaguruka ava aho ngaho yabonye Ova arangije atangira kumubwira nubwo yari mu modoka ngo ko hari inyamaswa y'ijisho imwe iba yarabonye ibintu byabaye byose handi kuri cya kiyaga. Akibyumva rero Ova yaragiye abibwira Nene amubwira yuko ngo papa we ngo yavuze yuko ngo hari inyamaswa y'ijisho rimwe ngo iba yarabonye ibintu byose, ndetse ngo ibingibi yabivuze ibintu by'ibizu biba biri hakurya neza cya kiyaga kandi bitabamo abantu. Ndetse kano kana kaba kazi ubwenge, kaba kabizi neza ko byanze bikunze hari ikintu papa wako yagerageza kukabwira kandi kiri muri ibyo bizu cyangwa hafi yabyo. Ntabyo guta umwanya rero ako kana kahise kihutira kwerekezayo, ari nako ku rundi ruhande memo nawe yatwawe kuri gereza, aho umuofisiye witwa Faruk wari watwaye memo yatangiye gusaba umuyobozi w'iyo gereza ngo kwita cyane kuri memo bakamutimbagura byatare ngo kubera ukuntu aba ari umuntu wakoze ikosa ryazanye kwica umwana wa jenerali. Mu mashuri akurikiraho rero tubona Ova yageze kuri bya bizu n'ubundi agatangira gushaka wa musirikare uwo warabaye mu dizata warahunze, ndetse akana karimo gashakashaka muri ibyo bizu bigiye bitandukanye yaje kugwa kuri wa musirikare uwo waraturutse wo witwa Ask. Umusirikare ukiri kwitegura ahandi hantu ashobora kujya kwitsimba. Kakana rero karaje kabaza uwo musirikare niba yarabonye ibintu byabereye ku kiyaga handi neza, hanyuma wa musirikare Ask amusubiza yuko ngo ibintu byose aba yarabyiboneye, ndetse akomoza kuvuga yuko papa wa kakana mu by'ukuri aba ari umwere ngo kubera ko ibyo yakoze byose yari kugerageza gufasha kakana kandi byari impanuka. Ova rero yarishimye byatari kumva ibi ngibi, hanyuma ahita abaza uwo musirikare niba ashobora kugenda mu rugo akazana wa nyirakuru Nene kugira ngo nawe abimubwire. Ndetse ibintu Ask nawe yahise amwemerera, hanyuma Ova ahita atangira gusubira mu rugo kugira ngo ajye kuzana nyirakuru. Bahita batwereka kandi rero aho memo aho yaramaze kwinjizwa i Madrid, aho yatangiye kwakwa ayabuje n'ubundi n'izindi mfungwa yari asanze. Askorozu umwe mu mfungwa zaba zifungiye aho ngaho yabajije umurinzi icyaha memo aba yarakoze, ndetse n'ubwo Warden aba yaranze gutanga amakuru y'ubundi cyaha memo aba yarakoze, ariko uyu murinzi we ahita abibwira Askorozu cya cyaha aba yarakoze kidasanzwe cyo kwica akana, kandi ibingibi aba ari ibintu biteye ubwoba nubwo waba uri muri gereza izindi mfungwa zirakudiye ukagira ngo zo nabere. Nyuma rero igihe memo yari gusasa yitegura kuryama Askorozu aba yicaye ku buriri akabwira izindi mfungwa icyaha wa wundi ngo ni memo aba yarakoze. Izo mfungwa rero zose n'umujinya zose zigenda zose zitangira gutimbagura wa mugabo w'umwere nta bintu by'impuhwe. Dusubiye hahandi Ova nawe aba amaze kujyana na Nene handi kuri bya bizu kugira ngo wa musirikare ababwire, ariko akaza kugira agahinda nyuma y'uko agarutse agasanga umusirikare Ask yamaze kwigendera kare. Abana nabo bumvaga ari bamusanga koko. Tugarutse kuri gereza bamaze kubona ukuntu memo yari yakubiswe byatararembye, umuyobozi wa gereza we aba ari gupanga yuko bamuhindura bakamwimurira mu yindi gereza, ariko Aiden arabyanga avuga yuko ngagomba kuguma muri ino gereza akazahabwa igihano cy'urupfu kubw'ibyaha aba yarakoze kandi bikore muri ino gereza. Ndetse ahita ategeka yuko za mfungwa za zifungiye hahandi memo basanzwe arara kutazongera kumukora ukundi kugira ngo bazaba n'ukuntu bamwice neza nta bikomere afite. Ariko mana ahandi shene ariko hamwe memo bafungiye Askorozu niwe mfungwa nkuru abantu bose babubaha ndetse banakurikira ibyo basabye. Mu gihe ariko ku rundi ruhande
Askozu nawe afite undi mugabo yishimira witwa Yusef ubukunda kwitegereza cyane akana barakoboye ku rukuta ngaho ari nakahora riba Hafizi nawe indi fungwa ibiraho ngaho ibikunda guhiriza inama izindi fungwa inama z'ubuzima dore muri gereza abantu nkabo ngaho ntibaguru mu kindi fungwa yitwa Serim yo ari imfungwa iba yiberaho ngaho itajya yita kumenya ikintu cyo kiri kuberaho ngaho cyangwa kiri kujya mbere Kano kanya rero iminsi 10 tayari ibimaze kugenda ndetse anga tubona kava kagitegereje neza muri bya bizu bimwe kareba yuko wa musirikare wenda yazagaruka akajya kubwira abantu bose ibijyanye n'ukuri koko papa w'abarengana nyuma wa mwarimu we mine agiraho ngaho abaje ukabaza impamvu ko akamaze iminsi katare kuza ku ishuri mwarimu rero akimara kumenya ibya papa wako yagasezeranije yuko azagatwara kujya kureba memo aho abafungiye kuri gereza ariko akana kakongera kagaruka kwiga ku ishuri nkuko ari gasanzwe kabikora amajo ahita akomereza mu rukiko aho memo ahamwe n'icyaha ndetse akahita habwa igihano cyo kumanikwa gusa ibyo ngibyo ntabwo bishimisha abantu bose aho ngaho muri gereza harimo na za fungwa basanzwe bafunganye kubera ku igihano cy'urupfu igihano kibi cyane Nyuma rero tubona mine yazanye kava na nene ahunga kurigeza kugira ngo basure memo ariko umucungagereza arabafata bwa ariko ngo bitemewe nkuko wa general Aiden barabitanze imitegeko ariko kubwa amahirwe wa mugabo Neil yaje kubona uyu mwarimu mine hanyuma amaze kumenya yuko memo ngo bafite akana kagakobwa birangira yemeye kubafasha gusa baratungwa kwa ko bashatse ka kana barakabura bahita batwereka kandi rero kava kari kamaze kujya ku rukuta tayari rwa gereza aho katangiye guhamagara izina rya papa wako ndetse memo wari uri imbere ku rukuta nawe yahise yumva ijwi ry'umwana ahita azayirukanka ku rukuta ubwo rero kava kahise gatangira kubwira papa wako yuko guhaye inyamaswa y'ijisho rimwe ngo ibe yarabonye ibintu byose ibintu byatumye memo atangira gusiribura kubera ibyishimo gusa kubwa amahirwe make muri abo kanya n'ubundi abarinzi bahise baza bafata kava aho kari kari ndetse na memo bahita bamukura ku rukuta barabatandukanye ariko ubwo za mfungo zose babafunganye ziboneye uburyo wa mugabo memo ari umugabo uri aho ngaho utafite ikintu na kimwe atwaye n'uburyo aba yikundira agakobwa ke byahatari hanyuma zose zihita zifata umwanzuro yuko uyu mugabo koko aba ari umwereke cya ntacyo yigeze akora ndetse ziba zinashaka yuko agowe mbere yuko ahabwa cyajyana cyo kwicwa nyuma y'ibingibi rero za mfungura no zatangiye gufata neza memo ndetse ziramwemera nk'umwe mu bagize groupe yabo nyuma kuri uwo munsi mu ijoro igihe Askozoro yatokaga n'indi fungwa ikamutunga icyuma iri hafi neza kukimutera memo yaratabaye ndetse abikora we nta bintu na bimwe byo kwirengera nk'aho icyuma cyagombaga kumujyamo ndetse iki gikorwa memo yarakoye Askozoro cy'ubwitange Askozoro ahita yemeza ko byanze bikunze azabimwishyura ino neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko cyane cyane amuzanira ka kana kagakobwa ahangaha muri gereza kugira ngo kamusure akabikora kandi nka surprise ku munsi w'icyo rero Askozoro agiye kuvugana n'abantu basanzwe bakorana nabo hanze hanyuma abahereza icyifuzo cy'uko bagomba kumuzanira aka kana kagakobwa bakinjiza ahangaha muri gereza nyuma y'ibingibi rero babagabo babatumye bajya kureba ka kana hanyuma bakakazana kari kumwe n'umugore usanzwe ari wa Skozor hanyuma babakinjira muri gereza wa mugore agasaba kava kugenda akagagara hafi y'umuryango neza ubwo rero mu gihe Skozor n'umugore we bari bari kuburana umugore we atari kwemere ko kari kana atasanzwe arake kuko byanyabyo aho kava kari gahagaze kahise gakururwa n'umuntu ahita kinjiza imbere muri gereza ubwo rero yahise agashyira mu kantu kagare arangije arakinjiza gake gake mu ibanga rikomeye kugeza akagejeje hahantu neza imfungwa zo ziri kakigera muri rero kahise gasohoka muri ka kagare aho kahise kajya gusuhuza papa wako ibi bintu rero byatunguye cyane memo wari wiryamye aho ngaho ku buryo yabanje no kwanga kubyizera abona ari ibintu bidashoboka Ariko nyuma rwose papa atangira guhobera kana byatari hanyuma soje akana gatangira kumubwira ibijyanye n'aba musirikare kaba karasanze kuri za nyubako zitagikoreshwa ku rundi ruhande tubona nene washatse kava aho ngaho hafi hose amaze gukabura umuntu w'umucecyo rugere mu zabukuru n'ubundi birangira ahise afatwa n'umutima ndetse ahita yikubita hasi ahita yitaba imana nyuma y'akanya ibyo gusura byarangiye tubona Skozoro agaruka ahandi bafungirwa akaza kumenya amakuru y'ibyo kakana kaba kababwiye yuko ngo bari umutangabuhamya warabonye ibintu byose ushobora gushinjura memo akavuga yuko ari umwere Askozoro rero atangira gushima kana akabwira yuko ari akanyabwenge ariko atanya no kabwira yuko igihe cyo gusohoka cyo cyarangiye ubu ngo kagakwiye kuba kari gusohoka gataha gusa ova na memo ntabwo bashaka gutandukana rwose nk'umu papa wabonye umwana kandi yamukundaga bya hatari abibonye rero Askozoro yabwiye akana yuko ngo memo abarwaye ndetse nganga akaba ari kwa muganga ubyanze yukunze igihe azamaze koroherwa bazamwohereza mu rugo ngo byari kugira ngo akana barebe ko kagenda
Nyuma y'ibingibi rero Kava katangiye kubaza izindi mfungwa zose ngo uburwayi ziba zisanzwe zifite, hanyuma imwe kuri imwe muri izo mfungwa zose zigenda zivuga ibyaha byagiye zikora zibivuga nk'aho ari indwara zifite. Bizi igihe Kava kegereye wa mugabo Yusuf karangije kamubonye ari kwitegereza cya kintu cyo gikuwe ku rukuta, umwana yahise aboneyeho ikintu neza cyo gisobanuye igiti. Yusuf rero byamutunguye cyane kumva yuko Kava kabashije kubishobora, kuko akari we muntu wa mbere ubashije kuvumbura ikintu n'umugabo aba ahora yitegereza kiba kimeze nk'inzozi ze. Ndetse angaha nibwo tumenye yuko ngo Yusuf aba yariciye umwana we w'umukobwa ndetse akaza kumushyingura hafi y'igiti kinini, ari nayo mpamvu ari nacyo yarashabiye ku rukuta rw'ahantu we kuri iri sheni. Nyuma rero igize izindi mfungwa zari zirimo zigana na kakana uva Neil nawe yinjiye aho ngaho muri gereza, nyuma yo kwakira amakuru y'uko hari akana kaba kinjijwe aho ngaho muri gereza mu ibanga rikomeye. Abantu bose rero barabihisha bakavuga yuko ako kana nta gare yakomemo buri aho ngaho yirwariye umutwe n'ubundi ntago no guhisha ibanga yabikora, ahita abwira Neil yuko akana ke kaba kihishe munsi y'igitanda. N'umujinya rero Neil yatangiye gutonganya imfungwa zose kubwo kubazisha amategeko asanzwe agenga gereza, ndetse yatangiye kuzibwira yuko zose ziri buze guhabwa igihano kandi gikarishye. Ariko igihe Neil yari agiye kuva aho ngaho ngo agende ascorzo yahise amuhagarika, arangije atangira kumusaba gufasha memo kugira ngo byibuza bamukureho cya cyaberekane yuko ari umwere. Ndetse akomeza abwira Neil yuko ngo ari umusirikare witwa Aska uba arabonye ibintu byose, ndetse abari gusaba Neil kugenda akamushaka kugira ngo umusirikare azaze neza aburane memo yongera bumwere. Ndetse Ascozor akomeza abwira Neil yuko nta wundi muntu ashobora kwizera urenze uyu nguyu, ngo cyane yuko uyu Warden aba mwizera byatari nk'umuntu ukunda ukuri kandi ushaka no kugukorera. Amashusho akurikiyeho rero Neil aba ari kubaza Kava ibijyanye na wa musirikare, hanyuma akana kagahita kamutwara neza hafi yazanze aho umusirikare yari ari. Ariko akana kacyagera kahuye na wa mwarimu wako Mine wese ukabwira iby'urupfu kwa nyirakuru Neine. Akana rero agahinda karakishije gatangira no kurira gahita gahobera umwarimu wako n'agahinda kenshi. Ariko ubwo ni nako Neil yari kuvugana n'abaturage baho ngaho, hanyuma ajya no kuriba kuri bya bizu ari wako yabona ikizi ibiti. Ndetse amaze gukora neza iperereza yaje kugwa ku ntwaro wa musirikare yatsimbye hagati mu mabuye, aho yahise abona yuko ibya kakana kava kamubwiraga ari ukuri koko. Nyuma y'ibyo ngibyo rero Neil yahise ajya kwaka ubufasha umwe mu basirikare b'inshuti ze witwa Farrock, ariko uwo musirikare yanga kumuhereza ubufasha amubwira yuko icyo kirego gifite aho gihuriye na jenerali wabo Aiden, ndetse ngo afite ubwoba bw'uko ashobora kubiburiramo akazi. Ariko nubwo bimeze gutyo n'ubu ngubu Neil abatsimbaraye byatari gushaka wa musirikare watorotse kugira ngo byanze bikunze azaze ashinjurire memo yerekane ko ari umwere. Mu mashusho akurikiyeho rero tubona imfungwa zitandukanye zagiye zisurwa n'imiryango yazo, ndetse ahangaha niho bihita bigaragara yuko koko memo afite ukuntu yagiye ahindura imfungwa, aho zose zagiye zibona ukuntu ari ingenzi gusurwa n'imiryango yabo no kuba bari kumwe. Ariko muri aka kanya kamwe Neil yari kuvugana na wa mwarimu Mine, aho yamumenyeshaga yuko tayari baba bamaze kwakira amabwiriza yuko bagomba gutangira gutegura ahantu azanyongerwa wa mugabo memo n'ubundi hanze aho ngaho ya gereza. Ndetse ubwo muri aka kanya kamwe Over na memo nabo bari kuvugana imbere muri gereza, aho nyuma memo aza gutangira kurira nyuma yuko Kava kamubwiye iby'urupfu rwa nyirakuru Nene akanaba mama we. Nyuma y'ibingibi rero wa musirikare Aska byaje kurangira afashwe, ndetse azanwa n'abasirikare handi kuri gereza. Ndetse akihagera yatangiye kuvuga amakuru y'ibintu byose yuko byaba byaragenze ayabwira Farrock, hanyuma undi nawe ahita yihutira kujya guhereza amakuru wa muyobozi Neil n'ubundi amumenyesha yuko wundi utanga ubuhamya aba yahageze. Gusa batabizi umwe muri aba basirikare n'ubundi yahise agenda mu ibanga rikomeye abwira wa General Aiden amumenyesha yuko ngo ari umutangabuhamya uba wabonetse. Ubwo rero General Aiden yahise ategeka b'abasirikare kumuzanira wa musirikare Aska kugira ngo nawe atangire amwibwirira ukuntu ibintu byagenze ku bijyanye na ya mpanuka. Wa musirikare rero wamubwiye azi ko ari ibisanzwe, Aiden nawe akanyise akuramo imbunda ndetse ahita amurasa undi ahita apfa ku kanya. Nyuma rero igihe Neil n'abandi bagiye kugerera aho ngaho, Aiden yababwiye ko ngo wa musirikare Aska n'ubundi yongeye akagerageza ibintu byo gucika bikarangira ahise amurasa agahita anapfa. Ku munsi ukurikiyeho rero Over yazanywe kuri gereza kugira ngo ahure na memo, ariko nta nubwo akana kari kazi ko aya ngaya ari amahirwe ya nyuma cyane ko ku munsi ukurikiyeho papa we yagombaga kunyongwa bya nyabyo. Memo rero agerageza kuyikontorora ubwa mbere, ariko nyuma y'akanya bize kurangira aturitse ararira, aho yatangiye kuvuga yuko ngo adashaka gupfa ngo atandukanye n'agakobwa ke n'ukuntu aba agakunda byatari.
nyuma ariko nubundi birangiramo atandukanijwe na Kava hanyuma akahita agaruka muri gereza aho nyuma mu iryo joro cyarije cyane cyo kugira ngo memo ajye kunyongwa ubwo rero yatangiye gusezera imfungwa zose bamaze iminsi barishe cyari ko zaramaze kuba nk'umuryango hanyuma batangira kumusora bamujyana hanze kugira ngo bamushyireho umugozi nyine bamunyonge ndetse ubwo nayo n'abandi bacungagereza bose nta n'umwe wishimiye ibi ngibi ariko nta n'ikintu na kimwe babikora kugira ngo bahagarike kunyongwa k'uyu mugabo ku munsi w'icyo rero Farakna Nade baje gusura Kaova aho bahaye Kaova kakaboxi k'isigara k'icyuma ahangaha rero nibwo Nairis atangira kubwira Akana umugambi we n'izindi fungwa baba barakoze mbere y'umunsi umwe yuko umunsi wo kunyongwa wa Memo ugera amashuri ahita akomeza batwereka mbere h'umunsi umwe nyine yuko Memo ajya kunyongwa aho Yusuf nguwo wari wabonye umukobwa we mu nzuzi ubungubu ngo abashaka gutabara kano kana ka Memo yitanga mu mwanya wa Memo akari we banyonga hanyuma rero Oscar ayo makuru yose ajya kuyamenyesha Neil hanyuma bose batangira gucura umugambi wo kuzafata Memo bakamuhinduranya na Yusuf ku buryo nta muntu uzabimenya ubwo nyuma y'ibyo Yusuf n'ubundi yatangiye gusezera aho bari basanzwe bafunganye ariko mbere y'uko agenda abasigira kaka box k'isigara k'icyuma ndetse ikigaragara cyo yise atwarwa bamuhinduranya na Memo abari wugendara nyongo ndetse mu mashusho hanyuma tubona Ova yongera guhura na Memo hanyuma bose bakongera bakishima bya batari kongera kubonana ndetse ubwo Farok na Neil bakanafasha Memo na Kaovo kugira ngo bavonga abahungi bigire mu kindi gihugu baciye ahantu mu bwato ndetse mu mashusho hanyuma tubona Ova waravuyemo umukobwa mukuru ari mariba kaka box k'icyuma k'isigara bamuhaye ari nako abari kwibuka umuhate anashimira bya atari ukuntu wa mugabo Yusuf abari tanze bya atari kubera we na papa we kandi byari ibintu bikomeye cyane ya agafiminizo kabashimishije ndetse nanga kwimunsi karangiriye ariko guys mutajya mwereka ukanda like share ndetse na comment hasi ukuntu agafiminizo wakabonye yo that's what's up you need to focus until next time peace out.